Kera habayeho umukobwa akitwa Bwenge. Yakundaga gusoma ibitabo. Umunsi umwe ajya mu ishyamba, aricara atangira gusoma igitabo. Hashize amasaha nk'atatu, umukobwa yumva akajwi, ariko akumva ako kajwi kari kuvugira kure. Agira amatsiko, arakomeza arisomera, ntiyabyitaho. Aravuga ati: "Ahari ni abantu batembereye, wenda bakaba bari kuriza umwana." Umukobwa arakomeza yisomera igitabo, ariko bimwanga mu nda. Ijwi rikamubwira ngo: "Ariko wahagurutse ukajya kureba, ahari ko wenda watabara." Umukobwa arakomeza asoma igitabo, ariko bimwanga mu nda, agishyira hasi, aragenda ajya kureba iryo jwi. Akomeza kureba, agenda akebaguza, aragenda yicumye gato imbere, yumva n'ijwi ry'umwana mutoya w'uruhinja. Aragenda asanga ni akana k'agahinja karyamye mu ishyamba. Mbega ukuntu yagize ubwuzu! Yateruye ka kana, amaze kugaterura arakajyana, ajya kukirerera. Uwo mukobwa yari imfubyi, nta babyeyi yagiraga. Amaze kurera ako kana, yari umwarimu, agashakira umukozi. Uwo mukozi akazajya akarera neza, akakitaho, yava ku ishuri kwigisha akakazanira indabyo buri munsi, akagafata nk'akana ke. Umwana aragenda arakura. Uwo mwana yari umwana utangaje. Yajyaga ajya mu ishyamba, akajya kwiherera, akicara, nuko agakunda kureba ibyaremwe. Uwo mukobwa aramurera kugeza igihe yakuriye, ageze nko mu myaka 10. Yamushyize mu ishuri ariga, umwana ariga aba umuhanga, biramukundira, umwana arakundwa cyane. Hakaba hari igihugu cyashakaga ingabo, abana b'abahungu barakundwaga cyane muri icyo gihe. Nuko haza kuza itangazo, baravuga ko bashaka abana b'abahungu kuva ku myaka 10 kugeza kuri 16. Ubwo bajyaga babafata bakabatoza urugamba. Nuko umwana w'umuhungu arakundwa, agera ibwami arakundwa cyane, aba indwanyi ikomeye, dore ko yajyaga yicara akamubwira ati: "Mawe, ndashaka kuzaba umusirikare." Nuko umwana muri icyo gihugu baramukunda, umwami akajya amwizera, akamutuma ku rugamba, nuko akaza batsinze. Umwana ahesha ishema uwo mwana w'umukobwa witwaga Bwenge. Nuko Bwenge aragenda aba umukire, azwi yuko afite umwana w'umuhungu yatoraguye ariko wamugiriye akamaro. Nuko Bwenge aba Bwenge, ubwenge bwe buramukiza kubwo gutora umwana w'umuhungu atari azi ngo azaba iki, ariko yabaye umuntu ukomeye. Igihe kigeze, Bwenge yarimitswe aba umwami, aragenda agirira igihugu akamaro. Nuko Bwenge aba nyina w'umwami. Sijye wahera ubugiraneza bwa Bwenge. Yitoraguriye umwana mu ishyamba atazi ko azamugirira umumaro, ariko yamugiriye umumaro mu gihe gikwiriye. Tuzajya dukomeza tubane mu zindi nkuru. Mukomeze kugira umunsi mwiza, murakoze.